Yesu ashimwe, nshuti za Resi Terapete. Imana ibahe umugisha, cyane cyane wowe wahisemo gusenga ubudasiba. Imana ntizasibe kukumva ndetse no kukumvira. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo dusengeshe umwuka iteka, kandi dusenge mu buryo bwose bushoboka. Senga ubudasiba, umwuka yatuyoboye gusengera mu ijambo ry'Imana. Twibukiranye ko mu ijambo ry'Imana ariho hari amasezerano yacu, niho hari ubutunzi bwacu, niho hari ubuzima bwacu. Iyo usomye ijambo ry'Imana warangiza ukarisengeramo, ubufashe ibidafatika ukabigira ibifatika, ubufashe ibitagaragara ukabigira ibigaragara, ufashe isezerano ryawe ukaryambika umubiri, ufashe ubutunzi bwawe ukabwambika umubiri. Niyo mpamvu natwe tugiye kujya tubikora buri munsi. Tuzajya dusoma ijambo turisengeremo, tuzahera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Umwuka azatuyobora buri munsi uko tuzajya dusenga ubudasiba. Ntuzasibe, ntuzacikwe no gusohorezwa amasezerano yawe yuzuye muri kino gitabo cya Bibiliya mu izina rya Yesu. Reka uyu munsi dusengere mu itangiriro igice cya 21 cyose gisomo kirangize. Njyewe ngiye gusoma kuva kuri 14 ngeze kuri 19. Haranditse ngo Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, Hagari abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uwo mwana aramusenda, ava yazerera mu butayu bw'i Berisheba. Ya mvumba ishyiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati, ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati, ubaye ute Hagari? Witinya kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka byutsa umuhungu, mufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Haleluya! Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avuma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Amen, amen. Reka dushime Imana kuko Imana igituramira. Iyo warize ufite amarira menshi, wahuye n'ikibazo, amarira yakubanye menshi. Hano Hagari yahuye n'ikibazo gikomeye cyane, baramusenda, Aburahamu arabusenda, abitegetswe na Sara umugore we, kandi n'Imana yari ibishyigikiye. Hanyuma rero bamaze kumusenda, ajya mu butayu, impamba bamupfunyikiye irashira. Imaze gushira, umwana yicwa n'inzara. Umwana agira inzara, ishima yari inzara iramwica. Hagari agiye kubona, abona umwana agiye kumupfiraho, niko kumurambika hariya, aragenda aramwitegera avuga ati, ntarira cyangwa se umwana akampfira mu maso ndi kureba, reka ngende ndirire hirya cyane. Ikintu cyantangaje ni ukuntu Imana yumvise amarira y'uriya muhungu. Imana yumvise amarira y'uriya muhungu. Imana irangije, nta nubwo ari n'umuhungu wari uri kurira, ni nyina wari uri kurira n'igisekeje. Nyina yateye hejuru ararira, maze Imana aho kugira ngo yumve amarira ya Hagari, ahubwo yumva ko ari ishima yari iri kurira. Impamvu yumvise ko ari ishima yari ari kurira, nuko ari we yari afitanye nawe isezerano. Mwibuke ko Ishimayeli nubwo yari umwana wavutse mu buryo butemewe, ariko yari umwana wa Aburahamu, kandi Aburahamu yasezeranyije ko bazamukomokaho bose bazakomera. Nubwo Ishimayeli yavutse mu buryo bubi, ariko yavutse kuri Aburahamu ufite isezerano ryo gukomera. Nyina rero yararize imbere y'Imana Hagari, nta kintu yari cyo, kuko yari umunyegiputakazi, yari umunyamahanga, nta sezerano yari afite, ntaki. Yararize, Imana yumva ko ari Ishimayeli uri kurira. Imana imanurwa no kureba ikiri kurize Ishimayeli.
irangije bwira Hagayi ngo ngaho reba neza hari akandi kari hariya amazi nagushirana ujye utabaza Imana ikwereka kandi kariba ntabwo amazi ashira ngo wicare ntabwo amazi ashira ngo ujye kwiba ntabwo amazi ashira ngo wiganyire uragenda ukitarura ukajya ahantu ukaririra Imana ukatabaza Imana ukabwira Imana ibyawe Imana ikaza ikakwereka igisubizo cy'ikibazo ufite hano Hagayi yararize cyane kubwo isezerano Imana yari ifitanye na Aburahamu se wa Ishimayeli Imana iramanuka iraza icukura kandi kariba maze umwana anywa amazi abaho arakomera batubwiye ngo yaje gushaka arakurama mu butayu ariko nagira ngo nkubwire ibanga hano rya mbere ugiye gukoresha mu buzima bwawe igihe uzajya ubona ugeze mu kibazo cyo kukugeza no mu rupfu igihe uzajya ubona uri mu kigeragezo abantu bose bakwanze bakujugunye nk'uko nguko byabaye kuri Hagari igihe uzajya ubona wabaye ntabwa mugabo yakwanze umugore yakwanze mu kazi bakwirukanya umukorana bakwanze nyoko buja yakwanje so wanyu sogokuru sogokuruza abo wari wizeye ntabwo bari kukumva ukabona biguteye agahinda bakujugunye bakwanze ujye wiherera uririra Imana Imana bene ku gahinda irakumva ariko kondisi yo kugira ngo ikumve ni uko ugomba kuba uri umwana wo mu rubyaro rwo kwa Aburahamu ni uko ugomba kuba ufite amaraso ya Aburahamu kare nta kintu cyatuma ugira amaraso ya Aburahamu uretse kwemera amaraso ya Kristo ku buzima bwawe uretse kwemera amaraso ya Kristo akaba ari yakuranga uretse kwemera ubumana bukaba ari bwo bukuranga ahantu hose umwana w'Imana aririye Imana iramanuka ahantu hose umwana w'Imana atakiye Imana iramanuka ahantu hose umuntu ufite isezerano aririye Imana iza kurireba ntushobora kurira ufite isezerano uri kurira Imana ngo iceceke ntushobora kurira ufite amaraso ya Kristo ku buzima bwawe ngo Imana ikwihorere oya oya ni nayo mpamvu nugira ikibazo mwene data agahinda ari kenshi rwose wemere kwiherera ukaboroga wemere kwiherera ukarira cyane ukabwira Imana ngo ndikurira ndikurizwa nuko mbona abana banjye bishwe n'inzara ndikurizwa nuko ndikubona umugabo yantaye ndikurizwa nuko ndikubona inshuti zamvuyeho ndikurizwa nuko ndikubona akazi kanze ndikurizwa nuko ndi kubona abana babirukanye mu ishuri ndikurizwa nuko ndi kubona mu buzima bwanjye byanze ndikurizwa nuko indwara zabaye nyinshi mu muryango ndikurira mwami ntabara Imana iramanuka ikareba yarangiza ikakwereka igisubizo cy'ikibazo ndakwinginze ririra Imana niba bishoboka reka turirira Imana tukwemereye kurira imbere y'umwami wacu mu gihe bitunaniye reka turirira Imana iratwumva mu gihe turenganywe turi kurengana reka turire umwami wacu aratwumva data Kristo Yesu ndaje imbere yawe ndagarutse ndi wa wundi umwe mu rubyaro rwa Aburahamu ndi wa wundi ukunda cyane ndi wa wundi wasezeranyije isezerano ryo gukomera ndi wa wundi wasezeranyije isezerano ryo kubaho ariko Satani yateje amarira mu buzima bwanjye Satani ateze impagarara mu buzima bwanjye anyereka ko bidashoboka inzira zose arazifunga impande n'impande aba yafunze aho nyure hose mbona nta nzira ashyira blokaje ku buzima bwanjye Kristo mwiza nje gutabaza ndakuririye ntabara ntabara ushira inzira ntabara unyereka kandi kariba ntabara ibyo kujya byashize uteka Imana unyereka iyindi opportunity itanga amafaranga nyereka iyindi opportunity naboneramo akazi nyereka iyindi opportunity uteka Imana nyiringabo nagiriramo amahirwe ibintu byanze ariko hari ahandi byakunda ibi byahagaze ariko hari ahandi byakunda mumura amaso y'umwuka unyerekeze mu cyerekezo ushaka kunjyamo unyerekeze mu cyerekezo kirimo destiny yanjye unyerekeze mu cyerekezo kirimo amahirwe yanjye ya kabiri unyerekeze mu cyerekezo kirimo gutabarwa kwanjye Uwiteka Imana ndagutakambiye wumve gutaka kwanjye wumve kurira kwanjye wumve kuniha kwanjye wumve amaganya yanjye ndagutakiye nyiringabo Imana iyi siri kunjugunya iyi siri kumbabaza iyi siri kuntererana ndenge
ndakwinginze ndengera ndakwinginze umvugire kuri bari abantu undenganure kuri bari abantu undabare muri nosi oh ntisingwa gusoni nutume ngo gusoni nutume abantu bamfata w'ijambo nutume abantu bantuka nutume abantu banjyanira inzara oh Yesu mukunzi ntubyemere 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 ntabara ntabara ndakwinginze manuka mwijuru ureba imibabaro yanjye ureba agahinda kanjye ureba ingorane zanjye ureba ibigeragezo byose siyakizemo ibyo satani yanteretsemo n'abarozi benshi untabara ubinkuremo wongera ucukura kandi kariba ako wari waracukuye satani aragakamya abyo nari naritwaje niringiye n'imfite mu buzima satani yarabimaze ubutunzi bwanjye yaraburimbuye inshuti zanjye yarazintwaye ubuzima bwanjye yabwivanzemo ariko nonaha ngaho ngera umbera isoko ngera ududubiza iyindi soko y'ubuzima ongera unyereka indi soko y'amahoro ongera unyereka indi soko y'umunezero ongera umpe kubaho Kristo mwiza ongera ungirire neza ongera unyubake mu mutima ongera unyubake muri njye mu marangamutima ongera unyubake nyubaka ndubakika komeza isezerano ryawe na Aburahamu rikomeze nubwo naba ndi umunyabyaha ariko amaraso yawe atuma nemerwa mu rubyaro rwa Aburahamu nubwo naba ndi umunyantege nkeya ariko amaraso yawe atuma nemerwa mu rubyaro rwa Aburahamu ntutume nonaha ngaha isezerano ryawe rita agaciro ku buzima bwanjye rikomeze kugeza ibihe n'ibihe rikomeze icyo wasezeranyije umukozi wawe Data nyiringabo Imana gisohore kuri njyewe nonaha ndagushimye kuko nanyu ngiriye neza none n'iteka ryose mutunze neza amen.